Imiryango y'abanyeshuri b'Abanyafurika bigaga muri Ukraine bagerageje guhunga nyuma y'uko Uburusiya buteye Ukraine bafite impungenge ku mutekano wabo. Nubwo bamwe mu banyeshuri bambutse umupaka bakajya muri Pologne, imiryango yabo nta makuru yabifite. Abanyafurika baragenda barushaho kumva ingaruka z'ibibera muri Ukraine kubera ibiciro bya lisansi byazamutse n'iby'ibinyampeke hamwe n'iby'ifumbire. Abigaragambyaga mu murwa mukuru wa Sudani Khartoum no mu yindi mijyi mu gihugu hose ejo kuwa kane barushijeho kurakazwa na kudeta ya gisirikare yabaye mu kwezi kwa cumi n'ibiciro by'umuriro w'amashanyarazi ibya lisansi n'iby'umugati byazamutse nyuma yayo. Abasirikare baheretse ubutegetsi muri Mali bahaye amasaha 24 abanyamakuru bo mu Bufaransa ba RFI na France 24 ngo babe bahagaritse ibiganiro barinubira ko bareze igisirikare ibinyoma ko cyakoze ihohotera. Naho Nyambura Kariwiki yaba ari we munyakenyakazi wa mbere mu kugaragaza impano murimo kwibonera, bikaba bitanga icyizere ko azatuma abandi bagore nabo batinyuka iyi siporo. Kenya nta shuri ribyigisha ifite iriri hafi riri muri Afurika y'Epfo.